Reka nizere kumeze neza aho herereye hose yaba mu Rwanda hani wacu ndetse no hanze y'igihugu cyacu. Reka nangire mbiseguraho muri kumva ko ijwi ritameze neza ka gripe tayari kabakanyatatse. Uyu munsi tugiye kuvuga ku muhanzi mukunda, ku muhanzi bita Kaigi Andy Dicky Fred uzwi nka Andy Bumuntu tayari agiye kuba umunyamakuru kuri Kiss FM. Andy Bumuntu ni umusore w'imyaka 27 gusa, akaba ari umuvandimwe w'umuhanzi Umutare Gabby. Ngira ngo Umutare Gabby abenshi turamuzi. Andy Bumuntu rero yatangiye umuziki, murabizi yatangiye umuziki muri 2009, akaba yarize ibijyanye n'amashanyarazi, yanabaye kandi umwe babyinnyi bakomeye mu itorero Mashirika, ndetse yaherekeje iri torero mu bitaramo bikomeye ryatumiwemo mu bihugu bitandukanye. Andy Bumuntu yakunzwe mu ndirimbo zirimo Ndashaje, ngira ngo murayizi, On Fire, Valentine, Umugisha, Appreciate n'izindi zitandukanye, nazo zatumye aba umuhanzi ukomeye hano mu Rwanda, ndetse abenshi bahamya ko akundwa n'igitsina gore, akundwa n'abakobwa cyane. Andy Bumuntu rero ubu tuvugana tayari yamaze kuba umunyamakuru kuri Kiss FM. Yes, nagihindutse rero uyu muhanzi Andy Bumuntu mu minsi igiye kuza ku itariki 22 z'ukwezi kwa kane, tayari aratangira akazi kuri Kiss FM nk'uko tubikesha Rwanda Magazine. Tariki ya 22 tayari Andy Bumuntu azaba ari kuri Kiss FM. Yes, tubibutse ko rero Andy Bumuntu ari mu bahanzi bakunzwe mu Rwanda kubera ijwi rye rihebuje. Ni ukuri abazi indirimbo za Andy Bumuntu, uyu musore afite ijwi ryiza, aririmba neza. Tayari rero Andy Bumuntu akaba ageze mu itangazamakuru aho agiye gukorera kuri radio Kiss FM ikunzwe cyane cyane hano mu Rwanda. Yes, azajya akorana rero na Sandrine Sheja mu kiganiro Kiss Breakfast cya mu gitondo. Ubwo nyine tayari Gentil Gideo twari tuzi bakoranaga na Andy Bumuntu, tayari nyine ubwo ngubwo agiye gukora mu bindi biganiro. Ibya Gentil Gideo reka nabyo nze tubigarukeho, ariko Gentil Gideo abantu benshi bari kwandika babaza bati se Gentil Gideo ibye birarangiye kuri Kiss FM, ese yavuye kuri Kiss FM? Niyo mpamvu ndahangaha icyo nakubwira cyo nuko Gentil Gideo ni umunyamakuru kuri Kiss FM, nago yirukanywe n'ahantu yagiye aracyahari. Yes, kuri Gentil Gideo hari abantu benshi bagiye bandika ngo yirukanywe, ngese ngo kajemo kata n'ibindi byinshi namwe murabizi, ariko Gentil Gideo ni umunyamakuru kuri Kiss FM, ahubwo yimuriwe mu kiganiro kizajya gitambuka ku gicamunsi kizwe Smart Kiss. Niho Gentil Gideo azajya akora muri icyo kiganiro, naho ubundi Gentil Gideo aracyari umunyamakuru kuri Kiss FM. Yes, ngayo nguko rero abakunzi ba Andy Bumuntu, nizere ko munezerewe. Tayari nyine yageze mu itangazamakuru, noneho agiye no kuri radiyo ikunzwe, radiyo y'umuziki, radiyo abanyarwanda benshi bakunda cyane cyane urubyiruko, Kiss FM Kigali number one hit music station. Abavugaga rero ngo Gentil Gideo yirukanywe, ngo Gentil Gideo ngo nkwe nanywe, oya, Gentil Gideo aracyahari
gusa nagazongera gukora mu kiganiro kimwe na Sandrine Sheja ahubwo yimuriwe mu kiganiro kindi ku gicamunsi. Yes, reka ngushimire gukomeza kubana natwe hano kuri Rwanda Cinema by'umwihariko mu kiganiro amakuru n'amateka mugezweho nanjye niyo mugabo Celeste. Mwibusa gukora subscribe nimba utarabikora, nyaboneka like, share na comment nabyo ni ingenzi. Komeza ubane n'Imana rero. Ciao ciao.